Apotre Yongwe wenda ntago ndi gupointinga ngo mbaze ku muntu ndagendera ku byavuzwe ndetse n'umuntu kuko ni nyina mu menshi ininga yavuze ko muri abana mwivuga butumwa ngende umwana w'Imana muri abana mu muri mu nyine experience kuri we yabase ariko nawe arabizi sizo kuri yavanga ndu umwana natangiye 97 muri uyu mugi bihamye birahari abantu bose wabaza hano sibyo ndakarindwi mvuga mu muhanda nta haravuga mu muhanda bari igisamba icyo gihe wabyumvishije ngende ari umukozi w'iki w'Imana noneho tuvuye aho ngaho rero tugarutse mu byitorero nafunguye itorero imbaga z'Imana Sowari Nyamirambo ara ku isoko muri Yongwe akiri muri ADP na bose barugaje bari hehe muri ADP ni ibintu bizwi kandi abantu bose babikurikiye bakabimenya none bose ku mwana nabaye umushumba mbere ye we yimitswe na Minyoni nyine yimitswe n'umu bishop w'umukongomani ubwo none ngiye kubaza ubwo waba umwana yabarinde wimitswe nyuma ndo kwabiva gutyo ikindi rero namubwira ngo nabe mukuru yagura ubwami bw'Imana Imana ishimwe cyane nanjye nimba uko mbaye nagura ubwami bw'iki bw'Imana ariko profete Yongwe ntacyo mfa nawe nta n'ikizanabaho kandi ubwo nagishaka we azagihembere ariko sinabipfikira Yongwe nta mugore wanjye yantwaye namutakiye naburanye n'icyo kurya nzi ko yakimpa ni umukozi w'Imana ntabwo nigeze mugatinda gusikuga buri abana kinyime ndumva ntacyo kwapfa nawe ni umuvandimwe ni umukozi w'Imana none wasika murekera ubukuru bwe ntabwo ari mukuru basi noneho kwidukunda rero nibera umwana ko Imana inyishimire nawe mwishimiye nawe n'umuryango we kure kuvuga ngo wewe kamdemeye noneho rero kujya none umutima we uhoke ndagusuhuje ndetse ngo hayi nikazo gukurikira gahunda za White TV Rwanda umaze kumenyera ko tubana n'ubundi akenshi mu makuru atandukanye y'imyidagaduro ngende Romeo Janvier uyu bikiganiro cy'uyu munsi ngiye kuganira na Pastor Joel uyu mugabo tujye kuganira ndumwe mu bafana be bakomeye cyane uyu mugabo bwa mbere mubona namubonye ari kwigaragura hasi ari gukubita abadayimoni ndavuga nti uyu mugabo imbaraga afite zivahe ameze ate ko afite potential mu ijambo ry'Imana uyu munsi yankundiye yemera ko tuganira kandi tukaba tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana akora amaze imyaka irenga muri 20 akora ko mbitekereza Jobe ndakwakiriye murakoze kujyakira hano ni Pastor Joel prophète pabitangaza umugabo ubatse utiye ku Ruyenzi ufite umudamu n'abana bane urumva ko ndakuze nibyo nkora ndabizi kubera ndabwira umuntu ngo uburambe mu kazi yego akazi kusagira uburambe niyo mpamvu burya nawe iyo ufite ati murakoze aha nakoze aha bituma nibyo uvuga bifite icyerekezo ya tujye kuganira cyane kuyoboka amana ubundi ariko nubundi nkuko bisanzwe hari igihe ashobora kuba ari nk'umudayimoni uri kwitambika hagati yanjye nawe adatuma duhura neza nagira ngo umunyicire mu izina rya Yesu umwicisha ijambo n'isengesho muri rusange iyo umuntu anyemera iyo umuntu anyemera ngiye mu ituro yego ngo ituro ngiye umuntu anyemera niyo nshingano y'umuntu yemera umuntu amuhituro ariko abapasiteri bazi akamaro y'umuntu akwemera umuhituro niyo abantu rero ndakwemera ugasanga umuntu ntabwo akora geste burya rero iyo wemera umuntu rero ukora geste kugira ngo ibyo akora bigire imbaraga rero nimunyemera ujye unanasengera kugira ngo ibyo nkora ntibizagire inkomyi ndabigusabye nawe kugira ngo nanjye nzasohoze urugendo
amahoro natangiye kuko no muri mu w'Imana hagaro wanje kadusenge Imana mana cyo mana ifite imbaraga mana icyo ruka mu izina rya Yesu nsabe uyu mugisha uyu muvandimwe umwagura umugeneza umuteza imbere reka wagure iyi televiziyo ugire ikikorera mana nanjye unyagure muri byose unteza imbere mu izina rya Yesu Kristo wagure bagiye gukurikira ikiganiro ubagirire neza ubaho umugisha abari buraya abari muri Afrika hose ubagirire neza bashyikire mu izina rya Yesu buri kintu cyose kizabarwanya kizatuze kandi ikigari bacyumva bakiye deliverance ishya ku buzima bwawe byambaje mu izina rya Yesu Kristo amen ndatangira nkubaza nubundi ndahera kuri covid nundi kancinishije watekereje gute kwigaragura hasi muri umu papa kubaga ijambo gakubita abadayimoni n'abazimuti ndagukubisa wa mudayimoni urabona nge mpamisobanura ku mateleviziyo menshi abantu benshi babimbajije kandi ni ngombwa babimbaze kuko ni systeme itari mu Rwanda mu systeme mu Rwanda tumenyeye kubona umushumba yambaye ikoti umushumba cyeye ari yicaye neza avuga tuje niyo tumenyereye ariko noneho umpamagara w'Imana ufite ukuntu Imana ihamagara Imana ifite Yesu yazamutse umusozi ajya gusenga yipfuka mutwe arapfuka arasenga Deni bituzi abigishwa barasenga ishenze rero Imana igwishura ikintu mu kurwana ikintu abona ko cyaba ikintu kini cyane byakuri kuri televiziyo imwe ariko ndize ko ama televiziyo menshi uyu munsi arimo arambaza umusatu nabandi kubona mu bintu nakoze rero narageje abantu barantutse Eda pasteri bakoreye manama baramba amagara ati n'umuka w'ubuyobe n'uwiki ndabwa ati ntaga ari ubuyobe kuko no bana abanjya gusambana njya kunywa n'inzoga nyo bana abanjya kwiba njya gukora ibi byinshi nta muntu uyo basenga ndabwa ati rero nge ni ntimba afite abona ko iyo gihe ashize iminsi tugize nabyita ngo ni nk'inkubiri ebyiri kwa pasiteri twagize inkubiri iyo ko baje kutureba amasengero yacu bamwe na bamwe basanga ntiyujuje ibyangombwa urumva batubwira ko tugomba gukosora turakosora ariko tubona n'abandi nta mafaranga bafite abandi bafite ubukene bya pasi bisinda banganya amafaranga ndabibwira abantu kandi buryo uyu murimo ni amafaranga nuko batabiza abantu ukagira ngo babo ati n'amafaranga sale n'amafaranga ibyuma n'amafaranga kugira ngo umushumba yambare inkweto n'amafaranga hari umugisha agira akamodoka n'abagendamo na ka esanse ni ibintu nk'ibyo noneho rero basanga bamwe ntabwo bafite izo mbaraga z'amafaranga basaba ko babwira ati mube mufunze noneho rero nsambona abapasiteri bari mu rugo barigunze bari kurira barahangayitse ya noneho rero ariko abapfumu ubu barahindiriye akazi barimo baracapa akazi abantu bajyayo babibuzirayo urumva numva ntabwo bavuze nabo ati nabo babakontororeho bakorera barebe nabo bujuje ubuziranenge ariko umuntu barabaretse nyine kandi mbona bafite umwanda umwe ukomeye cyane habahuzuye amavu rane kuvuga ngo ahubwo na minisiteri y'ubuzima ishinzwe ibidukikije yakaye bakurikirana haba hari kubera kwica inyoni z'abandi kwica imiserebanyi kwica imisambi urumva yakaba ikurikirana n'abari abapfumu ngira babwo hago bagire vuba ngo babigeho barimo barangiza ibijya buzima arumva niba umuntu afashe akaba afite agahuka ipusi agafite agahuka inani ngo isakabaka afite ibintu nk'ibyo nyine by'ibinyabuzima biri bica kugira ngo bagire gutyo bambara nabateno rero ndabati n'abapfumu mbona barimo barakura tu imirimo yabo ya kiruzi imirimo yabo yo kubeshya imirimo yabo nk'iyo noneho mfata icyemezo mbwira imana imana reba nange noneho ndarambaraye nka profete ndarambaraye ndambaraye mu izina ry'abashumba ndambaraye mu izina ry'umuhati w'umurimo w'imana ndambaraye mu izina ry'uko abantu barimo basubira inyuma ariko bapfu badomina rero ndapfukama ndarira navugamo abagabo bageze kuri bangahe kandi abo bagabo bambyeye navuze muri abashumba bagenzi banjye ariko umuntu wese asaba ko ashaka kandi uwo mushumba uko yankomerekeje ntabwo abizi bo urumva ushobora kuba yarankomerekeje noneho yankomeresa ngiye nkafata icyemezo cyanjye nka profete urukumva ko abantu baba bazi ko aho mwahuriye nimba mvuye burya umugore n'umugabo batandukanye uzinde kubyinjiramo cyane
haba hari impamvu cyo bazize kimwe na kimwe sometime kuko baba barahuye bakundana rero ndavuga ati ngewe nk'umu profete babo tinavuze mu rugagi ngo naramwirukanye bati droit yange ushaka kuba yarandiye cyangwa yarandutse cyangwa yarakoze ibindi ku buzima bwa cyangwa hari nabandi baruka Kristo banjye agiye babaza mfata umwanzuro mu bwo buryo rero ndavuga ati rero nawe ari mu basengi yarimo rero saronko umwoze imbaraga ndavuga ati umunsi musaronko ufite rero niko sarongo abantu bose bamaze kumumenya eh bamumenye urabona udufite upfuye urabona kugendeje uyamaze bitabaho kuzamura gatabo hejuru ibi bitabaho nyine bya byo ko buraka none mbonjira imana mbona aba profete bakomeye mu gihugu hano batangira no kujya mu mujyo abakozi b'imana bakomeye hano bubahwe bahabwa umugisha kandi bakomeze dusenge imana iza kugitangaza tugire tushaka kugira ngo ubwami bw'imana butavogerwe nge ndu murinzi witeje kushinga ry'ijuru aha ngakwisi hano niyo mpamvu yaba ari umuntu ukomeye akaza ndo kugira avogere tige kushinga ry'ijuru nakemera nkabigwamo babyumve bose nge mpanira ku Imana yogera Yesu akamamara murakoze rero nubundi ndahera aho ngaho ati nagaragaje sarongo nanishimira yuko abantu batangiye kumubona yuko abari gufabrika n'igihe bitandukanye uyu munsi uri inshuti ya Pastor Claude Pastor Claude wemera sarongo n'ibyo akora wowe utemera sarongo n'ibyo akora mubana mute muhuza mute nge Pastor Claude ntagarambira ko abyemera sindakurikije ikiganiro ntebe nawe ariko yaba yatandukiriye agiye kwemera umuntu ukora n'imyuka mibi twazamugira inama nk'abashumba tukamubwira ko ntabwo ndabona nge sindakurikije sinabukiganya yakoze abyemera ngo ninkibona nzaza mvuge ku buryo natangiye kutaba umuntu mwiza baganya ndabyemera ari umunyarwanda ariko ntabwo yamwemera mu byo akora ko ntabyo afite umuntu cyo kwanemera ko afite ubumwe bw'inyama agasanya inani imiravumba akavuga uta wabandagahereza umuntu akorora nibyo nibyo afite ko nabwange imbaraga za sarongo zarapfuye fata kugira ngo ushegeze yongwe nabageho n'abana Pastor Bosco nabageho kwara mushegeje nkeze asigaye ngo ya no gusambagurika nyine ni ya ntare ibishaje ikarya duserebanye nuko yango nibwo buryo bwiza muri gukwesha bwo gutsinda wenda imbaraga z'ikibi kugaragaza gutyo wenda ko umuntu adafite imbaraga adashoboye cyangwa uburyo bwiza bwari ukumwegera mukamuganiriza mukamusengera akava muri icyo kibi akaza kuvuga ijambo ry'Imana nge naramwegereye turavugana bo ntashaka kubifata ndabwo ati sasa ngewe igisigaye ngisige sinamuvuna dahangana nawe twanahanganye wabyumvishije wowe ntabwo sinasonguranya nawe oya urani umugabo ufite umugore n'abana nanjye mfite umugore n'iki n'abana n'umuturarwanda icyo tutemera ngo ni ikintu kimwe kudakorera imana kandi tabara urumva kandi namwe sidonido uburyo imana yagwiza abantu muri Kristo Yesu agahabwa icyubahiro mwereka idonide uburyo yakwamaze isi mu gihugu ndetse no hanze yacyo ahambwa ati ngewe mbona nkaho ijana nahisemo ngo niyingire mwa tuzwe kunako dusengera abantu bakabyara abantu bagakira abantu barabakire bagatera imbere dukoresha ijambo izina ry'Uwiteka Imana dufite ibitangaza natwe kwe ntago dukoresha ibyo hasi nawe uje twagwa kwa gusengera ugafuta kuri izi impano kizabyiga muretse mbona abisuzuguye mbona ntiyanze kumwakiriza Yesu yatsa imodoka natsa iyindi ndamubwira ati bayi none ntangaje kumubwira kuko nta kigenda yego Apotre Yongwe wenda ntago ndi gupoint ngo mbaze ku muntu ndagendera ku byavuzwe ndetse n'umuntu kuko ni nyina mu menco yininga yavuze ko muri abana mwivuga gutumwa ngende umwana w'Imana muri abana mu murimo nyine experience kuri we njyewe se ariko nawe arabizi sizo kuri yavanga ndu umwana natangiye 97 muri uyu mujyi bihamya birahari abantu bose wabaza hano sibyo 97 ivuga mu muhanda nta haravuga mu muhanda bari igisambo cyo gihe wabyumvishije nge nari umukozi w'iki w'Imana noneho tuvuye aho ngaho rero tugarutse mu byitorero nafunga itorero imbaga z'Imana Sowari Nyamirambo ku isoko muri Yongwe akiri muri ADP na bose barugaje bari hehe
muri ADPR ni ibintu bizwi kandi bantu bose babikurikira bakabimenya none bose ku mwana nabaye umushumba mbere ye we yimitswe na Minyoni ni nimitswe no bishop w'umukongomana ubwo none ngiye kubaza ubwo waba umwana yabarinde ubwo wimitswe nyuma ndo ko kwabivuga gutyo ikindi rero namubwira ngo nabe mukuru yagura ubwami bw'Imana Imana ishimwe cyane nanjye nimba uko mbaye nagura ubwami bw'iki bw'Imana ariko profete Yongwe ntacyo mfa nawe nta n'ikizanabaho kandi ubwo nagishaka we azagihembere ariko sinabikina Yongwe nta mugore wanjye yantwaye namutakiye naburanye n'icyo kurya nzi ko yakimpa ni umukozi w'Imana ntabwo nigeze mugati na busi kugabura abana kinyime ndumva ntacyo kwapfa nawe ni umuvandimwe ni umukozi w'Imana none wasika murekera ubukuru bwe ntabwo umwe ari mukuru basi noneho kwidukunda rero nibera umwana ko Imana inyishimire nawe mwishimiye nawe n'umuryango we akore kuvuga ngo wowe kamdemeye noneho rero kujya none umutima we uhoke kuko nakwisobanura gihe kirekire sinabishobora urakoze rero ndabyemeye ngaho okay kugaragaza imitungo cyangwa se kugaragaza insinzi mwagezeho ku by'amafaranga kandi abenshi bayita yavuye mu maturo kandi arabatishimira yuko abakozi b'Imana nkamwe mwaka maturo so gushagesha abandi batishimira yuko mwaka maturo naguze imodoka mfite inzu ndenda kugura indege mu maturo harabatishimira ko muhabwa amaturo so gushagesha abandi byanditse ko pastor nge ndi umuhanuzi byanditse ko amaturo abanyarwanda batanga bonyine gusa mbaze mbisubize abanyakinya batanga amaturo abanyamerika batanga amaturo abagande batanga amaturo none se abakongo isi yose itanga amaturo none baze kuyakwiheyo amaturo shobora kuyakwiye mu bindi bihugu iki ni icya mbere ikindi pasi ntago abujije gucuruza nta n'itegeko rimuhana pasi ntago abujije gukora indi mirimo kiretse kuko abaprofete twimariye mu murimo w'Imana ariko hari abapasiteri bandi badimashi binjira b'ijambo ko turi mpuzamahanga nta dini tugira nta miryango tugira imiryango yacu ni abemera kristo niyo mpamvu uzavuga ngo njyewe Joweli ndarobanura umusilamu yaje welikamu imana ikavuga ati ndamuvugisha umugatulika yaje welikamu ndi umuprofete nkambwira icyo imana ivuze umunyapolitiki yaje nuko umucuruzi yaje nuko ntago mvuga ati ndarobanura nubaho rero ngo abaprofete bajye bamenya kuko imigisha yabo iri ku isi yose nzima mujye mu mahanga yose mubwize ubutumwa bwiza abazemera muzajya ute muzabatize nge ningiye Uganda nkagira abantu icumi mbatiza bazangaburira n'uzajya nzandira nafurireyo rero abantu ntabwo bazi ko abaprofete batandukanye n'abapasiteri muhurira mu nzira muvuga ngo bariye amaturo yanyu ahantu rero ntabwo amaturo ari abanyabura batanga bonyine n'abakongomani baratanga n'abashinwa n'abakoreya n'abanyaziya bose batanga iki amaturo ya kandi rero umushumba wejejwe yemerewe icyacumi yemerewe ituro yemerewe ishimwe kansubiremo shehe atunzwe n'ituro mufti atunzwe n'iki n'ituro padi atunzwe n'iki n'ituro pasi atunzwe n'iki n'ituro ministre ahembwa iki imusoro murakoze yego ati n'ahantu byanditse yuko pasiteri atemerewe gucuruza reka wenda nse nk'ukubaza gatoya umunsi Yesu Kristo asanga bari gucuruza mu rusengero baruhinduye isoko yababajwe n'iki ariko urabona ko bamuhaye pome wa mucuruzi yamuhaye pome wabyumvishije noneho utaguhaye pome wabaho gute Yesu yababwiza ubutumwa kandi yari Imana umucuruzi amuha pome kugira nimba yari cyangwa nimba gute yakomeje message kuko yabonye ya pome nonese pasiteri utabonye iyo pome azakomeza message gute mujye mubwiza abantu ukuri burya ukuri niho kwa mbere tuvuye ngo tunakurikira hano Yesu ntigeze avuga ngo mwimutwime mwimba abakozi b'Imana ituro yabize kumutega umutego nk'uyu mutega hano
ngavuga ngo usaba amafaranga turi iki kandi mu byukuri ntabwo usaba amafaranga hako turabwiriza ni imana ibyumve wakozwe hagakora cyangwa gukora ko turabwiriza kandi abantu bagakizwa ndizera kuko iyo ubwira abantu nta abantu batekereza haleluya abantu bafite ubushobozi bafite imbaraga barumva bafite iyo bari umusazi nawe umusazi ubusiko duhuye singuhaye turasegire kuko kujya mushimire kuko uri umwana w'Imana nguhaye courage mu byukuri kujya ndi munsi ndunga bashumbuza abana nabo byuba batabashumuza n'abasengera wabyumvishije era abantu ntago bazi ikintu iyo bana n'umusazi w'umusazi kuko bana nk'inkeye sinakomeye ko namwiji nibwo nyifite n'urugero mbere guhana agace basi niyo muna kuvana ku bantu azakuvanye mu migisha y'Imana muna kuvana ku bantu azaguhemuki abantu izo mbaraga z'umuntu wese kuri iyi si niyo mpamvu nge sengera abantu cyane nkaba hafi nkabahugura nkabigisha sinumva ko abantu banapfa inumva banarama yego hari umunsi Yesu Kristo yigeze kwinjira mu rusengero kwinjira hari urusengero asanga rwahinduwe isoko baracurizamo buri kimwe cyose ararakaramenagura ibintu none nshaka kubaza ni yarakajwe n'iki yarakajwe nuko inzu ya se bayihindiye iguriro ni inzu ya se none rero nicyo cyatabwe rakaye kuko yakoze ishingano ze nange mujye mukosora ibintu ntabwo Imana iraka Imana urukundo ahubwo yakoze Yesu yakoze ishingano ze arabimena ntabwo abimena ahubwo yabacyashye urumva rero iyo Yesu acyashye ntabwo abamenye umuyobozi aracyaha nose nk'ubu nkoze ikosa bakampana Je ne sais pas si je suis un homme. Cyakirwa gute imbere bakoze Imana kamaze nkubwire nimba tubyinya ngo tugire isuku mu nsengero zacu none zasuza kuzakoresha isuku ngo akoresha ibisibize none nshaka kubaza ikintu ntagari abona byaguri byatangiye mu nzu y'Imana nabi gusina mu nzu y'iki y'Imana nta muntu wo hanze waje ngo yinjiremo no kuvuga ngo kugira ngo bijyane no hanze abantu babigabanya ba bantu bo mu nzu y'Imana bakabirya bafite ubushobozi kuko bunini ibyo mu nzu y'iki yima nabwira umuntu ngo intebe wicayeho ujye winjira hano nk'umugero kankanga urugero nka Saint Famille urebe ukuntu abatatse hameze neza urumva ntabwo ari imbaga za padiri ni imbaga z'abakristo barimo Imana ishimwe cyane rero nuko padiri bujya basa neza yambuka agendamo ni imbaga z'iki z'abakristo bose bubaka bazi ukora iyo nshingano y'ibyo bakora Imana ishimwe cyane none cyo dufite ngiki rero ntabwo njye bitindaho cyane ahubwo kugusha mu nzu y'Imana ibyo babonye ntagari cyane wenda dusa nk'abagana ku musozo gato ariko tukiganiramo n'ubundi muri rusange hari inkubiri imaze iminsi y'abashumba basa nk'abari guhangana bigatuma abakristo twebwe tubacisha mu ijisho ngaho pastor Joe n'urugero wenda ntanze arahanganye na Apotre Janvier n'urugero Apotre Janvier n'ambaraga afite pastor Joe n'ambaraga afite tugahangana hagati duhanganisha ibyo turi byo so kwangiza umurimo mukora wivuga butumwa njye cyo ndi guhangana cyo munsi hagura njya mbona yuko akijije abantu hi 10 bafite uburwayi ngatirangira ishize 20 niyo hangana afite ubu nabona gitwaza asengera abantu bakabyara bageze kuri 30 ngatangiye nsengera abantu 40 bakabyara niryo hangana afite niryo ngiryo niyo murare afite kugira ngo abantu kandi simbona abantu bapfa bishwe n'inzara abantu bapfa bishwe n'ibibazo kandi mfite ingabire buri hari umugabo nakundaga Imana yaramwakiriye yaragiye padiri Obaridi yari afite ishyaka ryiza cyane biterane muri stade biterane ahantu hose nanjye irashyikanye kuzarisigarana Imana ibifashemo ibiterane ibiki byose rero nirahangana ntabwo ntabwo nigeze ndikurikira cyane ariko nagiye numva abagabo baganira ariko babikemuye ndashimira Imana kuko umwanzi ntabwo yinjiye kandi burya igihugu gihora kirinda natwe rero mu buryo bwo mu mwuka
ngomba guhora ndinda kuko sitana amaguru kwasa kugira ngo square n'abanyamakuru banyime interview n'urugero kugira ngo utume butambuke urumva yo abanyamakuru fanye nawe n'undi bituma ya message nari gusohora kajya ku bantu benshi ihagarara nabo rero yifuje kubarasa ariko turashimira Imana ntago byafashe mu ntangiriro z'uyu mwaka mu kwezi kwa kabiri muri uyu mwaka nibwo uwitwa Evangeliste Mamarione abarizwa muri ADPR yashyize hanze ubuhanuzi bwari burimo yuko Imana iri gushyira ku mugaragaro abayihishamo bagakora ibyabo badakoreshwa n'Imana abagitakara abanyembaraga bakoreshwa n'imbaraga z'Imana igiye gushyira ku mugaragaro buri muntu wese wihisha mu Mana agakora ibitari mu murongo mwiza binahera ku bagiye bajya hanze abagore batwaye abagabo babandi abapasiteri batwaye abagore babandi n'abatandukanye n'izi nkubiri z'abavuga ubutumwa ziri ku mugaragaro muri aka kanya genekereje mu bunararibonye bwawe mu bijyanye n'ugwano n'ibindi bigiye bitandukanye bwabo ubwo bunoze mu burasohoza ntabwo nabukurikiye ko nta muryango se byari kigorye nawe nubwo se yatunze izo nkundi gutyo urumva ko nabakozi nawe arimo bose nanjye ndimo n'abandi bose barimo ya nkaba musi nkaba mbwata ahubwo nasenge bigabanuke ngiye mesaje isohotse ngiyewe ntabwo mwishima mufite ikibazo abakristo b'iki gihe mwe murapfusha mukarira ariko Imana yapfusha mugaseka urabona nimba umuntu aguye mugahita mwishima muri mato mukoraho ibi by'amakuru mwishima kandi n'abakristo muri n'abakristo ndabizi ntabwo muri apaga abanyamakuru mugahita mwishima ati ya noneho byarangiye bagiye kubyima amatama babura ituro ngaho mbwira umunyarwanda wabonye na nk'upasi wabyimye amatama ukishima n'abana biwe ndizera ko umuntu nta minisitiri wakwishima ako mwami ubushize mwarishe badufungira isengero nagiye kumva kuri radio numva ngo yingo baragaragara umunyamakuru bivuze kuri televiziyo radio ikomeye ndabwa ati ntimubabonye abanyarwanda rero nta mutima w'urukundo mugira kumva ko je wowe ndi bubyima amatama urukumva abana banjye bakagwara bwaki mu gihugu cy'u Rwanda nyakuba president kuko yoboye avuga mwese mutere imbere mubeho neza ukabona mwe murishimye mwebwe ngo nungwa pase baragaragara babyima amatama urumva ni cya kindi kivuga rero ngo namwe iyo mubonye umupasiteri bagize ikibazo murishima kandi muri n'abakristo ngo mangwa haha ngo muragaragaye murasebye aho kugira ngo mutwambike mudukavaringe mutwambike nimwe mutwambura kandi turi abakozi banyu turi abanyagihugu sindabona igisambo gikuru kivuga ikindi njye nigeze kwibaho mu mujyi wa Kamembe kera bafata bakankubita njyenyine bakanafunga njyenyine ako sindabona igisambo gikuru kivuga ikindi ako mfite ikibazo abakristo nibo bameze nka rada kugira ngo berekane ibyacu badusebye ariko Imana ibababariye nabo bakeneye agakiza nabo ndizera kuko rero pasiteri byo kuzabakubita byose ni no kurira buriya na isengera agahinda uriya bw'amasunzu ntabwo mwanga iki na nisaha buriya maze kumenya ngiye ifite itorero imbaga z'Imana nubwo umubyeyi we mukuru yabamwizanamubabaye nabizi ko nta muntu ukora icyaha ndanamusabira imbabazi imbere y'amasasu kuko umuntu wese agira intege nke ya faiblesse nk'igihe murabona nk'umurugero tewe muramuzi tewe bose babireba bari imyaka turirimbiye tujya mu gicu no muri gare bose babireba abakumva ye bose babireba nabira byuma maritsi hariye byose babireba no byakomotse uriya mugabo turirimbiye mfata nk'imyaka icumi ndaririmba ejo ugasanga nko mu rujya kwisa umugore urushye ahubwo abayihangana urumva mu by'ukuri nuko nyine ibyi mwebwe kuri mutumereye mufata ibyiza ikibi cy'umunsi umwe kikiciba ibyinshi ariko uzareba batubanjirije barangira mvugaho bava ngo ndi umuntu wiyemera ubuki byose nka Aburahamu bo bazi no kubisiba ibyabo bayo uti bari abasambo bakoze ibi urumva kandi bakomutongotwa bubaha rero mwebwe kujya mu dukavaringi yabwo ngo mudusenyagura mubwira Imana ati Imana nakwiga ku gacu kwatewe ngo apase nk'ubi nti nawe mwatewe kuko umwana niwe urinda se Nimba uvuze ngo Joweli ni umubeshyi
ubwo na usengerayo ubwo na urundi nimuze kuba igihugu cyacu ritujyana tukivuye neza abakozi ma tubavuge neza nta n'igice gihari kambabwiye nta gihe munyabanga wa pasteur barakize hagwe nta ba munamu rwandu kize mugase hari iki hagwe wasaye muhavuye n'umwiryane nkabo kubera inza a pasteur yageze mu magufa nkabo kuko hanze wasaye amafuti indege urukumba afite indege ba Tebi Joshua kama subire ba Kayanja ba Kakande ba Bushire ba Ben Hini ha pasteur habwo mu Rwanda hanuse ndonde no fite imodoka ya menshi ni ninde yo ngwese mbo ntagare mbo shakwa bayerekanye ko ntabo arime ariko yo ngora shima yingi yashima imana cyane akunda gushima kandi akisanta kisanti rimaliza amacunga ya padiri urakoze urakoze yamaze amacunga yande ya padiri kandi imana ikunda masifu ikunda masifu buriya yuvuze ati die uruwambe uri mwiza imana irishimira byibuha ntabyo igirye ibiryo imana irya amashimwe kambibire ramabanga yamujye mureka abakozi b'imana imana ikunda kwitaka kwayigrifu imana yangize gutse yankore ibi yavata ha kongere mudimbiremo rero bayo ngo yewe azabanga gushima imana yego rero ibindi byo kuvuga ngo arirata ibyo byose nta n'impamvu yuko wajya kuri televiziyo uvuge ko imana ari imbogo uri kumva kabisa ubiremo ngiye umuruzi nubwo se nkorera imana yanyimye menerivare y'abantu ubwo urumva wari gupfobya icyo ukorera rero nimuvuge icyo imana yakoze ndumva ari ibyo mukozi w'imana dusa nk'abagana ku musozo imana idukunda ijya cyangwa se ishobora kugerageresha umwana wayo kumusebya ikagusiga icyasha gikomeye cyane iri kukugerageza ngo uko wabyitwara nka Pastor Joel ntabwo Imana ikora ntabwo Imana isebanya Imana n'urukundo ahubwo ushaka kugira ibibazo bisanzwe hari nabo nigeze kumva ngo Imana ngo izateza umuntu ngo no muhanuzi ukiri muto mutoya w'umwana yaravuze ngo Imana yateza umuntu kanseri diabete none se bafite diabete bose nuko Imana yabahannye none se abafite za kanseri n'izindi ndwara na za sida nuko Imana yabahannye ahubwo hari igihe umuntu nyine ahura n'ibyo kuko turi ku isi niyo mpamvu turwana nabyo rero ubwo se yimuteje agasaba imbabazi nkamusinya ntiyamuvaho se sasa urakoze rero ntabwo Imana ikora ubujiji njye ndi umugabo ndi mukuru maze kunyura mu nzira nyinshi nyuze mu buryo butandukanye ariko mu nshingano Imana ifite ntifite kubanza kubita umuntu Imana yabanza igateguza integuza bati Joel urabona urimo akina ariko Imana ni yacu Dieu ne change pas Dieu roi Imana idahinduka Imana y'inkire ya kandi rero n'abayikorera kambisubiremo bagomba gukira hari umwana nabo yarimo ntambara yantera ubwoba yarinze perezida wacu ibintu nk'ibyo urumva rero nabonye akeye smartphone nziza afite ubuzima bwiza kandi aririmbye umuyobozi nyine none nange ndirimba Yesu ninge uzaba umurizo se ngahungiza amasazi ndirimba Imana ninge uzaba umuruciritse uzareho nk'umurugero nk'ubungubu bahamagaye nk'aba bahanzi bacu ati ejo uzitabira igitaramo anazaba arimo na Joe Biden gusa amafaranga yaza kuyikoreye none ngo Imana yarantumiye ngo inkorere basuri ibaza nawe nabyo dusa nk'abagana ku musozo umuntu aganiye nawe byagora ko basoza ufite ijambo aganira kandi ukaganira n'ubundi byubaka n'ubundi binavuga n'ubundi kuri biriya muri rusange so dusa nk'abagana ku musozo bakuyehe ijambo kurahe imbaraga kurahe kunesha ibikugerageza ibikuvuga buri kimwe cyose kitambika umurimo wivuga butumwa ukora wakwihe izo mbaraga kugira ngo ubufite ibyo ngibyo ni jambo nawe kandi narabihanganye ejo bundi muri kumbe ravuga ati pasteur wigize ranka usigize basubiza njyewe iyo nawe ni insinzi kuri bose babireba mwanyiriweho urumva mwakamejeje akombo ni byiza nabyo depa ni nziza bituma umuntu bamumenya nge niyo wamvuga ntafite umwanya ntabwo mfite umwanya kuko ibyo bamvuze birahagije banyise imbwa kuko nareba nkabona ndiyo ako simbona umurizo urukumbu mbona buze ubwishyu bw'inzu abantu bagati wa gicucu cyangwa se umugore ashoboye guhahira kuko nange nayo simuhahi urukumbu mbo mba navuze ubutumwa barankubita banafunga mu nzira
urukumva ati imana gutumye ni yahehe byo ni ibintu bizwe hano ikindi navuze ubutumwa ndara muri mu Kigali navuze ubutumwa nambaye bodabaza ihengamye ubwo urumva rero ngewe nta nizombra gafite zo guhangana n'umudayimoni wese wavogera ubusinge bwanjye imana ishimwe cyane rero imbaraga mfite nuko namenye Yesu kandi nkihana ibyaha kandi nkamenya ko kuwishi kuba kuri isi no kwiyoroshya kandi ukagerageza utagira umva imugenda ugira izina n'abagushaka gusenya ni benshi urumva uzi ko ni ibintu bizwi hano mushaka kubona isani yawe ugiye kwiriraho agahita yimena yego n'amakuru y'ubimenya wese turi munsi imeze gutyo rero imbaraga mfite nuko Imana ikomeza kunshyigikira kandi imbaraga nkoresha nuko umuntu hari abakira nkabona hari ababona imibereho nkabona hari ababona ubuzima bwiza nabaza gushima the passage gushima nta gukinyibuka warasengiye kera ubundi umuntu ukomeye wasengiye kera ndi umuntu ukomeye nubwo buryo bumpeza imbaraga kandi n'ikindi nkamenya kuko nimfa nzahura n'Imana yanjye amen tugana ku musozo wendana na kure kure dere mu zindi gahunda yino kureba n'umuryango muri rusange nasaba ku muntu wenda wanyuzwe n'ikiganiro wishimiye Pastor Joel kuko ni ngombwa ku muntu akwishimira n'umundi yakubona gute kuri nimero ya telefone ukeneye ko umusengera kwanza mbabwira ijambo rigufi riri muri abaroma ijambo rigufi kandi ryiza ry'Imana abaroma 18 umurongo wawo wa mbere haravuga ngo abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwaho urumva abari muri none habari muri Kristo Yesu hateka bazacirwaho ndashaka kubwira abanyarwanda ngo ntimuzacirwe hiteka mwaragize aba profete mu gihe cyanyu harimo ba Joweli harimo nabande bose dufite abakozi imana benshi muri iki gihugu kandi nubaha bavuga amagambo afite ahageze abantu naha bakuru ndavuga nabo ntimuzacirwe hiteka mu izina ya Yesu kindi gikurikiyo kindi dushaka kongera kubona abantu bisha amatorero ahubwo Imana igibagagaza mbere urundo hagira iki wabure ko abantu bose bisha abandi bari mu itorero ni ibi bare basengaga urumva kandi bava mu amatorero y'ukuri rero twe duhagurutse kubabwira ati kwe dukeneye kwa deliverance tukadelivura ibitunze n'umutima wawe tukawudelivura kugira ngo tumenye ishuri cyuri cyo rero ujye mu itorero wicaremo wange usinzire winywera ubugoro nurangiza winywera igikamba nurangiza winywera byeri nurangiza n'amatiku hoya tushaka itorero ryubakiye mu gukiyandukira iki Imana cika iteka mu izina rya Yesu cika imivumo mu izina rya Yesu cika imyaka mu izina rya Yesu abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwa ijambo rigufashe rifashe umuryango wanjye rifashe igihugu cyanjye nanjye rifashe ndyo mbasabiye rero inimero wambonaho mfite imbuga nyinshi mba ziriho nyine kuko niho ngenda nkorera imirimo myinshi y'Imana mfite televiziyo yitwa Papa Bitangaza ubu nayonza babwira Papa Bitangaza ubwo yindi gitangaza nkuko ukuntu mvuga ukumva nkaho ururimi rwifashe ntabwo najyaga mvuga sinzi ukuntu byageze ndavuga buriya ngiye ndi igitangaza ubwanjye nzabinyuramo Wavuze mu myaka irindwi ndavuga kubera Imana nyine bivaho ngaho nongera ibiri bizakubwira Papa Bitangaza TV wasangayo numva kuri ivuga butumwa nta kindi kihaba ni ivuga butumwa ikindi Instagram ni Habimana Joel cyangwa Prophète Joel utubona Instagram yanjye tuganira nani telefone yanjye WhatsApp turavugana mbo ni plus 57788 3082 82 plus 57788 3082 82 0788 3082 82 wanashyira no hejuru kugira ngo burya niyo mpamvu nyinanga televiziyo ishobora kuba yangusha ikiganiro ntitange nimero kuko mashaka kugira ngo njyewe mbwirize abantu uzashyira mu rusengero nshaka kumpamara ati pasiteri bazafungura ryari tuzafungura igihe n'iki bamaze gufunga tambaza nkamubatiza
urumva kabisaba leta igihe turafungura ibintu bazamubatiza kamwigisha ku mbuga hano mujye mwumva kamwigisha ko njyewe mugira abantu simaje gukina hano mashaka mu kugira nunguke abakristo mbibwira umuntu njye ni kirara nakurikiye kuri nani TV none nkubone gute njyewe ndi umusinzi ibintu nk'ibi njye n'umupaka mfite ibikarani byose nkabyakiye nk'umukozi w'iki w'Imana rero umuntu utanga nimero y'umuntu naba muhemukiye cyane murakoze rero kadusenge Imana Imana yacu Imana ifite imbaraga umugisha umunyamakuru nkwishe ikiganiro umugisha televiziyo umugisha wagure washyikire mu izina rya Yesu abari i Burayi baho umugisha abari muri Europe baho umugisha abari muri Afrika baho umugisha abari mu Rwanda baho umugisha abari East Africa bose baho umugisha abakozi Imana bose ubagure kandi dukundisha iby'uyu murimo kandi turinde gupfiramo n'inzara mu izina rya Yesu Mana abana babo barye banywe kugira ngo ubutumwa bwawe bwogere hose ubahe amatransport uhamatike bagere kure kandi bahuze n'abantu benshi bagure ubutumwa bwawe byose njyambaje mu izina rya Yesu Kristo Amen. Murakoze Shalom Shalom. Nshimiye Pastor Joel ndetse nshimiye n'abakurikira White TV mukore subscribe mutange ibitekerezo mukore like mujye kuri channel ya YouTube yitwa Papa Bitangaza naho musubscribingaho link ira wasi gatoya na nimero ya telefone mwamuhamagara iri musonga gatoya mu description ubundi mukavugana akababwira ibyiza by'Imana ikora. Ngendero Meo Janvier ni White TV Rwanda bye. Imana ibahe umugisha.